ザボリン社。Sing up.
tugukomeye cyane mu izina rya Yesu. Tugushimiye kuri Imana ituremeye igitondo cyiza kandi duhaye umwanya mwiza kugira ngo tukwegere. Izina ryawe nirishimwe. Ndagushimira yuko warinze twebwe twese kandi ukaduhaye umwanya wo kumva ijambo ryawe. Turasenze kugira ngo umwuka wera tubashishe kandi abaduteze amatwi bose babashe kumva icyo umwuka abwira amatorero. Urakoze kutugirira neza mu izina rya Yesu. Amen. Uyu munsi turakomeza n'inyigisho yacu yo kunezeza Imana. Niryo jambo turimo twiga, ijambo ryitwa kunezeza Imana. Turasoma mu gitabo cya mbere cya Samweli ibice 15, turaza gusoma n'umurongo wa 22 ndetse n'umurongo wa 23. Igitabo cya mbere cya Samweli ibice 15, umurongo wa 22 n'umurongo wa 23. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo Samweli aramusubiza ati: mbese Uwiteka yishimira ibitambo byoswa n'ibindi bitambo kuruta uko yakwishimira umwumviye. Erega kumvira kuruta ibitambo, kandi kwitonda kukaruta ibinure by'amasekurume y'intama. Kuko ubugome busa n'icyaha cy'uburozi, kandi n'udakurwa ku ijambo asanuramye ibishushanyo na terafimu. Ubwo wanze ijambo ry'Uwiteka, nawe yanze kuba ku ngoma. Imana idushyigikire cyane. Dusoreze mu gitabo cy'Itangiriro ibice 22 umurongo wa 1 n'uwa 2. Haravuze ngo hanyuma y'ibyo Imana igerageza Aburahamu, iramuhamagara iti: Aburahamu. Aritaba ati: karame. Iramubwira iti: jyana umwana wawe, umwana wawe w'ikinege ukunda Isaka, ujye mu gihugu cy'i Moriya umutambire yo ku musozi ndi bukubwire, abe igitambo cyoswa. Bakundwa mu mwami, nk'uko twabivuze, Imana igira amarangamutima. Imana ishobora kunezerwa, Imana ishobora kubabara. Nimusoma mu gitabo cy'Itangiriro, twakunze kubivugaho cyane, Bibiliya igaragaza ko abantu bamaze kugwira batangiye gucumura ku Mana ngo barayibabaza. Umusaruro Imana ari bategerejemo ihubaburamo, ahubwo ibabonamo ibindi bintu, ibabonamo undi musaruro utari bategerejemo w'ibyaha. Bibiliya igaragaza neza ko Imana yageze ku rwego yarababaye, irenga urwego rwo kubabara, ahubwo igera ku rwego rwo kwicuza, ngo yicuze icyatumye ire mu muntu. Aya magambo yarantangaje cyane. Abantu benshi, nk'uko nabivuze, kubera ko twavukiye mu gace kabamo indwara, kabamo intambara, kabamo ibibazo, tukavuga ku babyeyi bavuga nabi, bagira ibibazo n'ingorane, akenshi hariho n'inyigisho zacu zigaragaza abantu benshi bakunda kwigisha kumva baravuga ngo Imana nta marangamutima igira, nta santime igira. Ariko Imana igira amarangamutima. Imana ijya inezerwa, Imana ijya ibabara, Imana rwose ijya yishima kubera ko hari ibyo umuntu yakoze bikayinezeza. Aha rero twakomeje tuvuga ko ni byiza ko tuganira uburyo bwo kunezeza Imana. Twanezeza Imana dute? Hari ibintu bitanu twavuzeho tuzakomeza kugenda tuganiraho. Icya mbere twakiganiro cyitwa kwanga cyane gisa nacyo. Icya kabiri cyitwa kumvira Imana muri byose. Icya gatatu twavuze ko ari ukwitandukanya n'abatizera. Icya kane twavuze ko ari ugukomeza gusenga mu kuri no mu mwuka. Icya gatanu twavuze ko ari uguharana ibyiringiro ko Imana izakugirira neza. Ibintu ko ari bitanu, uyu munsi turaganira ku kumvira Imana muri byose. Imana ibahe umugisha rero. Uyu munsi natangaye, nimusoma Bibiliya ijambo ry'Imana, muzasanga muri Bibiliya harimo ibice bibiri by'abantu kubijyanye no kumvira Imana muri byose. Harimo abantu bayumviye kandi Imana ifite ikibavugaho n'umugisha yabahaye, ariko hariho n'abantu batayumviye. Kandi uzamenyamo ibintu bibiri bikomeye. Harimo ibintu bibiri muri Bibiliya. Harimo ubushake bw'abantu bitewe n'ibyo dukenera. Hari ukuntu umuntu watekereza ibintu, ababyifuza, ababishaka, uburyo byagenda. Ubwo ni ubushake bw'abantu. Ariko nanone n'Imana nayo igira ubushake. Harimo ubushake bw'Imana. N'Imana nayo igira ibyo ikenera, rimwe na rimwe ikagira ibyo idusaba bihabanye n'ibyo dutekereza n'ibyo twibwira. Rero hari igihe ubushake bwacu cyangwa ubushake bw'abantu n'ubushake bw'Imana bigongana, ariko umuntu ushaka kunezeza Imana yakira ubushake bw'Imana akaba ari bwo yemera, akemera kubushyira mu bikorwa. Ikiguzi cyose byaba bimusaba akemera kubushyira mu bikorwa. Kandi iyo abushyize mu bikorwa, Beneda, ndagira ngo mbatangarize yuko na bya bindi byose umuntu yashakaga muri bwa bushake bw'umuntu abisanga muri bwa bushake bw'Imana. Niho nicyo kintu namenye kandi gikomeye. Nk'uko twabisomye mu gitabo cy'Itangiriro, Aburahamu
afite amateka maremare ariko ndagerageza kumuvugaho ibintu bitari byinshi cyane. Ikintu cya mbere, Imana yamuhamagaye imukuye iwabo mu muryango iwabo mu nzu ya se mu gihugu kiwabo, iramubwira ngo Aburahamu ndaguhamagaye kandi ndashaka yuko uhaguruka n'umuryango wawe ukajya mu gihugu nzakwereka. Imana nimusoma biriya neza, ntabwo harimo precision, ntabwo biri specific, ntabwo bisobanutse neza. Ntabwo Imana imubwiye ahantu agiye ngivuga ngo wende uhagurutse ahanga kuri A ugiye hano kuri B. Oya, iramubwiye ngo haguruka wowe ugende ujye mu gihugu nzakwereka. Aburahamu yarantangaje cyane, yari umugabo wumviraga Imana cyane. Bibiliya igaragaza neza ko Aburahamu yahagurutse atazi yajya, aragenda ariko kuko Imana ryo yari imubwiye ngo nahaguruke, aho yagomba kujya ni nahamaguruye yagiye ndetse n'umuryango we. Kuko Bibiliya igaragaza neza ko yageze mu gihugu cy'i Kanani, yisanga yagezeyo atambiye Imana igitambo, Imana iruruka iramubwira ngo iki gihugu urimo nzakiguha n'urubyaro rwawe. Yesu ashimwe cyane. Mu bintu byantangaje, nibajije biragoye cyane kuba wahagurutse umuntu ufite ubwenge, umuntu w'umugabo ufite umuryango, umuntu ufite umutungo utuye mu muryango w'iwabo no mu nzu ya se, umubwire ngo haguruka ujye ahantu nzakwereka. Ariko kuko Aburahamu yarazi neza ko ari Imana ibimubwiye, arahaguruka aragenda. Ariko Aburahamu akagira ikibazo ndetse gikomeye. Nubwo yahagurutse agagukana n'umuryango we, agagurukana n'ibintu bye, agasiga inzu ya se, agasiga iwuke, nta mwana yari afite uzaragwa ibye. Rimwe rero aterwa nabyita nk'agahinda, atangira kubwira Imana, arayibwira ngo Mana, Umunyadamasiko yari umukozi we mukoreraga ni uzaragwa ibintu byanjye. Ariko mu magambo Imana yamubwiye iramusohora, ngirangije amubaza ngo rara murebe hejuru mu kirengo, arebyeyo abona inyenyeri nyinshi cyane. Imana iramubwira ngo nkuko ubonye ziranyenyeri zingana niko n'urubyaro rwawe ruzangana. Aburahamu ngo ahita yizera, yizera ko ibyo Imana ivuze. Umwanditsi w'Abaroma yaravuze ngo Aburahamu yajyaga yizera ko Imana yavuze ari nayo izasohoza, bikamutera rero ibyiringiro byo guhora afite ibyiringiro, avuga ngo nubwo bitinda nubwo bidasohoye aka kanya, ariko iyavuze ifite n'ubushobozi bwo gusohoza. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Aburahamu rero muri urwo rugendo rwo kujyana n'Imana, ndabibutsa ko Imana yaje kugeza igihe isohoza rya sezerano imuha umwana w'umuhungu amwita Isaka. Umwana arakura, Aburahamu akomeza kubana n'Imana, Imana ikomeza kuzajya iza ikamuganiriza ikamubwira ibintu byinshi, Aburahamu abana n'Imana. Ariko nimwumve bene data ikintu cyantunguye, Imana imutegera kuri wa mwana, irangije iramubwira ngo Aburahamu ndashaka kufata umwana wawe w'ikinege ukunda. Nibintu bibiri mu byumve. Nibintu bibiri kandi byombi bikora mu maranga mutima ya Aburahamu. Ndashaka kufata umwana wawe. Nibiri mu buke. Wikinege ndetse ukunda. Imana yarazi neza yuko Aburahamu ari we mwana afite w'isezerano, umwana w'ikinege umwe, kandi Imana yarizi neza ko Aburahamu akunda Isaka cyane. Ariko Imana kubera ko yari ifite umugambi muremure, kandi burya kenshi hari igihe twebwe dutekereza ubushake bwacu tukabushyira imbere, tugatekereza yuko ubushake bwacu bwo buzatugeza ku byo dushaka. Ariko iyo twemereye Imana mu bushake bw'Imana, nubwo kubwinjiramo no kubwumva no kubutekereza hari igihe biduhahamura cyangwa ikadutera ubwoba cyangwa tukagira impungenge cyangwa tugatekereza ugatangira guhezita no gushidikanya, ugatangira kwibaza ngo ariko ibi bintu Imana imbwiye nimbikora sinzayoba cyangwa sinzanyuriye inzira, ugasangushije ahantu ntazi. Ariko iyo tubikoze, ubushake bw'Imana nibwo butwerekeza ku byo dushaka. Ndaza kubibasobanura kuri Aburahamu. Ubushake bw'Imana akenshi usanga aribwo butwerekeza kuri ya migisha twasabye, nibwo butwerekeza kuri bya bintu twasabye, nibwo butwerekeza kuri bya bintu bitandukanye twasabye. Rero ikibazo tugira, Imana igira inzira nyinshi kugira ngo izatugeze kuri bya bindi twayisabye cyangwa ibyo twayibwiye. Hari igihe iducisha mu gishanga cyangwa tuzamura umusozi, kandi twebwe twashaka guca muri kaburimbo cyangwa ikaducisha mu cyaro, twashaka guca mu mujyi cyangwa ikaducisha igashaka kugucisha hejuru kandi wowe washaka guca hasi, ugasanga rimwe na rimwe birahabana. Ariko burya iyo twemereye ubushake bw'Imana, tukemera kunyuramo, tukemera kumvira Imana nk'uko Imana ibishaka, bituganisha kuri bya bindi tuba dushaka. Yesu ashimwe cyane. Aburahamu rero Imana imaze kubimubwira, naratangaye cyane.
Aburahamu ngo arazinduka mu gitondo afata umuhungu we afata n'abagaragu aragenda. Ariko ngo bageze mu nzira Aburahamu agira ikintu cy'ubwenge asiga abagaragu arangije akomezanya umwana we. Ngo baragenda bageze mu nzira umuhungu we yari umuhungu uciye akenge uzi kuvuga uzi kuganira na se yarazi n'ibyo ibitambo bajya gutamba aramubwira ati data ko dufite inkwi tukagira n'umuriro ndetse n'inkota tuza gukoresha ese igitambo kiri hehe. Aburahamu mu kwizera kwinshi n'umubyeyi w'umunyabwenge aravuga ngo nubwo nta gitambo dufite ubona dufite ngo ariko Imana tugiye gutambira ibwishakire igitambo. Haleluya. Bebeneda, hari ibintu bitanu nabonye muri izi nkuru za Aburahamu byamubashishije kumvira Imana muri ubushake bwari bukomeye bw'Imana. Kuko hari igihe ubushake bw'Imana buza bukomeye. Impamvu mvuga ngo buza bukomeye ni ryari? Ni igihe Imana ikubwira ikintu utumva. Rimwe na rimwe ushobora no gusobanurira abantu nabo ntibabyumve bakaguhindura umusazi. Bakubwira ngo genzura neza, ishobora kuba atari Imana, bakazana mu bwenge bwinshi. Ariko ikintu ibintu bigera nko muri bitanu byabashisha Aburahamu, kuko abigisha bamwe bakunda kubivuga kandi nanjye nabitekereje, ntekereza ko iyo Aburahamu abwira umudamu we Sara akamubwira yuko agiye gutamba umwana we Isaka. Kandi mwibuka yuko Imana arivuganye na Aburahamu, ntabwo Imana yavuganye na Sara umugore we. Ntekereza ko Sara yikumugira inama kandi zari kubarizo. Hari gihe Sara yikumubwira turavangiwe. Umwana tumubonye ugeje imyaka 100, akana nkabonye nshaje. None wowe iyo Mana iguha umwana ikamuguhushaje ikongera ikazi kamukwaka wavangiwe. Yari kumubwira ko yavangiwe kandi koko birasobanutse. Ariko ikintu gitangaje mumbabarire, ikintu gitangaje, hari ibintu bitanu byabashishije Aburahamu. Icya mbere, Aburahamu yarazi Imana ye neza. Aleluya. Kugira ngo Aburahamu yumvire Imana muri buno bushake bw'Imana adashobora gusobanurira abantu, Aburahamu yarazi Imana ye neza. Yarazi uburyo ivuga, yarazi uburyo ikora, yarazi ko ariyo yavuganye nayo neza, yararishuwa. Twebwe kimwe mu kintu kiducanga kigatuma rimwe na rimwe tutabasha no kumvira Imana, nuko akenshi hari igihe n'Imana tuba tuvugana nayo usanga tuyishidikanyaho. Niyo mpamvu Pawulo yandikira Befeso mu bice byabo bya mbere yarababwiye ngo maze kumenya uburyo mwizera n'urukundo mukunda bera, ngo nahise mfata umwanzuro wo kubasengera ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo nasi ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya. Bene data, biradukwiriye ko tumenya Imana dukorera. Reka mabwire ikintu gitangaje. Hari igihe usanga umuntu yarakijijwe byitwa akakijijwe ari ugasanga agendera ku bandi, nyine afite Imana y'abandi, Imana y'umuyobozi wacu, Imana y'umuhanuzi runaka, ugasanga niyavuga ngo Imana ya runaka irakora Imana. None se ndababaza ikibazo, uzagira Imana yawe ryari? Kubera iki Aburahamu yataza kuba azi Imana ye neza? Ibi bintu byari kumucanga bikanamugora bikanamuvuna, ariko kubera ko yarazi neza Imana ye neza yaravuze arabimenya arayumva aravuga ati ni Imana igize gute ivuze. Kandi byivuze ntacyo narenzaho, nta n'inama nayigira. Kandi ukurikije uburyo Imana yavuze muri iki gitabo cy'itangiriro ubona nta gitekerezo iri gusaba. Fata umwana wawe w'ikinege ukunda umujyane mu gihugu kimori ku musozi ndibukubwire umutambireyo. Urumva ntabwo Imana imuhaye umwanya mbwira ngo Aburahamu wanyemerera ugafata umwana wawe w'ikinege ukunda ukajya kumutamba kugira ngo wena na Aburahamu atange igitekerezo? Oya, ni itegeko, ufata umwana w'ikinege ukunda umujyane umutambi. Beneda, ndashaka kubabwira ikintu gikomeye. Dukwiye kumenya Imana yacu neza, tukayimenya ukagendana nayo urugendo uyizi, ukagendana nayo urugendo uyizi neza, uvuga ngo ndishuwa mfite Imana yanjye bwite kandi ndayizi neza. Iyo tugendana n'impamagara nzayumva, niba ari yivuze ndabimenya, kugira ngo hatagira n'ibindi bintu bivuga. Kuko hari igihe abantu bavuga ngo ni ubushake bw'Imana, ariko rimwe na rimwe mwasenga mwabigenzura mugasanga ntabwo ari bwo, ni umuntu wavuze bitewe n'amarangamutima. Hari ibintu bigera nko muri bibiri mukwiye gusobanukirwa. Burya amajwi menshi twumva, mu majwi twumva hari rimwe na rimwe ayo twitirira Imana ugasanga ntabwo ariyo, ni amajwi y'abantu.
bitewe n'amaranga mutima umuntu yaraje bitewe nuko kurebye akwitegereje mu maso aravuga ngo ngimana iguhaye wende ikintu runaka cyangwa imana iravuze ngo gurisha ibintu byawe byose uje mu murimo w'Imana cyangwa imana iravuze ngo gurisha ibintu byawe byose wimuke uje mu kindi gihugu bashobora kuba ari intumwa ya satani ashobora kuba ari umuntu wabihanuye kubera amaranga mutima dukwiriye kumenya imana yacu neza kugira ngo nunahaguruka mu bintu abantu batumva bizagira umusaruro kubera ko iyo ari ubushake bw'Imana bugira umusaruro ariko iyo atari ubushake bw'Imana hari igihe ushobora guhaguruka ukagenda wenda reka tuvuge urugero wenda muri kino gihe ntawugitamba umwana ntago Imana ishobora kugusaba ngo nzanire umwana wa mutambe Kristo arahagije yabaye igitambo aba n'umutambyi ntabwo Imana ishobora kugusaba nyuma yuko itanze Yesu Kristo akadupfira akatubera igitambo n'umutambyi ariko ndashaka kubabwira tuvuge wenda urugero ushobora gusanga umuntu avuze ngo zana imodoka yawe kandi ubwo wayijyanye cyangwa zana amafaranga yawe zana ibintu byawe ukwiye kugenzura ko ari Imana ivugiye muri we aho ngaho rero biragusaba kuziranye n'Imana yawe neza uburyo ivuga uburyo ikora uburyo ibigenza kugira ngo utazayoba ukumvira amajwi y'abantu icya kabiri hariho n'igihe satani nawe avuga kandi natangaye nimusoma bibiliya muzasanga ko satani ari igihe yihindura marayika w'umucyo ashobora kuza muri zanzozi abantu benshi bakunda kuvuga akavuga ati njyewe naraye neretswe Imana yarayinsuye yangendereye ashobora kuza yihinduye marayika w'umucyo ashobora no kuza yihinduye ukundi kuntu agakoresha n'abantu batandukanye nimusoma inkuru za Ahabu muzasanga rimwe agiye kutabara bibiliya iravuga ngo mu bahanuzi 400 bose yarafite bagenderewe n'umwuka mubi bamuhanurira amahoro baramubwira ngo mwami tabara uzatabarukana insinzi ariko ndashaka kubibutsa yuko nubwo bahanuye ari 400 bakikunkumura bakagira ibintu banura bikomeye ntabwo bari batumwe n'Imana ahubwo n'umwuka mubi wari wabagendereye mu yindi mvugo birashoboka ko na satani yagenderera abantu bagahanura bakavuga bakakubwira ibintu rimwe na rimwe ukagira ngo n'ubushake bw'Imana ugasanga urayobye rwose bijya bigaragara ko hari abantu bayobye ugasanga umuntu yarayobye ndashaka kubaha urugero dukwiriye kuba tuziranye n'Imana neza muri iyi minsi namenye akantu karambabaza umuntu umwe baramusanze n'umukecuru w'imyaka 55 baramubwira hari umusore basenganaga w'imyaka 21 umuhanuzi umwe aramuhanura amubwira ati rero uyu musore Imana izica umugabo wawe nirangize kwihera uno musore musengana wa musore musengana ubwo umukecuru nyese yahise atekereza wa musore w'imyaka 21 none wa musore agiye kubona abona uwo mukecuru watangiye kujya mukururukaho atangiye kujya mwivugishaho neza ndashaka kubabaza ikibazo Beneda uterekwa udahanura we ntashobora no gutekereza mu bwenge busanzwe ubuse Imana irajya kwica umugabo uwo mukecuru ko bose basazanye umuntu ugeze mu myaka 55 kugira ngo umusore w'imyaka 21 umusore w'imyaka 21 iyowe ko ari abandi bakobwa b'imyaka 20 n'ingahe cyangwa bari begereye mu kigero cyabo hari ukuntu tugira ivangirwa kubera kutamenyana n'Imana yacu ugasanga abantu baragendera ku bandi abantu baritwaza abandi abantu barumva iby'abandi ariko niba twarakijijwe bibiliya iravuga ngo umwenda ukingiriza ahera watabutsemo kabiri dukwiriye haleluya kumenyana n'Imana yacu yavuga ukavuga ngo ndabyumvise bibiliya n'amagambo Yesu yavuze yaravuze ngo intama zanjye ziranzi ntizishobora kumva ijwi ry'undi muntu uri uhamagaye kubera ko iyo mpamagaye ziranyumva ndabibutsa yuko hari amajwi y'ibisambo hari amajwi y'abanyazi hari amajwi ya satani hari amajwi y'intumwa za satani hari amajwi y'ibintu byinshi y'amarangamutima hari amajwi y'abapanze gahunda zitandukanye ariko dukwiriye kumenyana n'Imana kugira ngo Imana nivuga tumenye ko ari ivuze Aburahamu rero icyamubashije cya mbere yaraziranye n'Imana ye neza Yesu ashimwe cyane icyo ni cya mbere cya kabiri reka mbabwire ikintu gikomeye cyantangaje nubwo Aburahamu yabonye nicyo cya kabiri tugezeho yabonye Isaka ashaje ntabwo yahindukiye Aburahamu ikigirwamana mu yindi mvugo nubwo Aburahamu yahawe Isaka ashaje ntabwo
Isaka yahindukiye Aburahamu ikigirwamana ngo Aburahamu amurutishe Imana. Iyo tuvuze ikigirwamana ni iki? Hari igihe umuntu yakira akazi, umuntu akakira amashuri akiga, umuntu akabona umugore, umuntu akabona umugabo, umuntu akabona umuryango, umuntu akabona visa, umuntu akabona ibintu byiza bisanzwe Imana itanga binyuze mu masezerano atandukanye yagiye duha. None icyo kintu aho kugira ngo asigara agikontrola cyangwa ari ugitegeka, ahubwo kikamutegeka muhindukira ikigirwamana. Rimwe na rimwe usanga bitugiraho ingaruka. Kubera iki? Impamvu bitugiraho ingaruka, iyi Imana idusabye kuri cya kintu bizi neza ko tugikunda, iyi kidusabye cyaraduhinduye ikigirwamana, ntabwo twumva ko ari Imana ivuze. Oya, oya rwose. Niba Imana yaraguhaye inzu, igihe cyagera ikakubwira ngo ndashaka iyi nzu, uzayiha runaka cyangwa se uzayiha umurimo w'Imana runaka, wowe ukajya ahangaha. Abantu benshi kubera ko rimwe na rimwe ibintu Imana yaduhaye byaduhindukiye ibigirwamana, usanga umuntu adashobora kongera kugisubiza Imana. Arabwira ati oya, ntabwo ari wowe uvuze. Kandi rimwe na rimwe asanga ziranye n'Imana, uko yavuze mbere imuha inzu ni nako ivuze bwa kabiri iyimusaba. Ariko kubera ko cyamuhindukiye ikigirwamana, ugasanga ntabwo abyemeye. Aravuga ati oya, nge ntabwo nabyemera, ntabwo nge mbishaka. Ugasanga rimwe aratokesha, kandi aratokesha ubushake bw'iki? Ubushake bw'Imana. Bene data, ntabwo Isaka yahindukiye Aburahamu ikigirwamana. Ibi bintu rero byoroheye Aburahamu kuba yamutanga. Ni ukuvuga ngo ku mwanya wa mbere, nubwo Aburahamu yabonye Isaka ashaje, umwanya wa mbere mu mutima wa Aburahamu wari uri mw'Imana. Aleluya! Ndafashijwe, ndumafashijwe muri kino gitondo. Umwanya wa mbere hari harimo Imana. Kuba rero hari harimo Imana mu mutima wa Aburahamu ari ibanza, yaravuze ati rwose ubwo yamumpaye akaba ari imunyatsi ndamumuha, kubera ku rukundo nyikunda ruruta urukundo nkunda Isaka. Aleluya! Beneda, munyumve neza, urukundo Aburahamu yakundaga Imana rwarutaga urukundo akunda Isaka, nubwo na Isaka nawe yamukundaga. Bimworohera rero kuba yamutanga. Bene da, biradusaba ko tugenzura rimwe na rimwe. Hari igihe ibintu biduhindukira ibigirwamana, ugasanga umuntu yafashe igihe cye cyose agishyira kuri bya bintu Imana yasoje, agishyira ku muryango, avuga abana banjye buse nabasiga ngasenga, buse nabasiga nkajya gukorera Imana, korari se ubunongera kuyisubiramo mfite abana banjye. Ndashaka kubibutsa yuko kibeye urukundo ukunda Imana rubaruta. Wajya mu murimo w'Imana kandi n'abantu ukabitaho, kuko Imana izi neza ko bafite. Ntabwo yakwima umwanya wo kwita ku mutware cyangwa wo kwita ku mugabo, nta nubwo yakwima umwanya wo kwita ku bana. Ariko usanga abantu barabigize ibigira Imana ngo usurumva akazi kanjye ngo nagasiga ngo nkabona umwanya ngo wo gusenga, na nijoro wasenga. Beneda, biradusaba yuko iby'Imana iduha bitaduhindukira ibigirwamana. Rero Aburahamu ntabwo yahinduye Isaka ikigirwamana. Icya gatatu cyantangaje neza kandi kikanshimisha, Aburahamu yarazi neza ko ikimana yavuze kuri Isaka. Murankurikiye? Yarazi neza ikimana yavuze kuri Isaka. Ntabwo yatunguwe, ahubwo byatumye avumbura ko Imana imugerageje. Mwongere subiremo neza. Aburahamu yarazi neza ikimana yavuze kuri Isaka. Yarishuwa ku kimana yavuze kuri Isaka. Ahita avumbura Imana ko Imana idashaka ko Isaka apfa, ahubwo amenya ko Imana imugerageje. Aravuga ati ndamujyanye. Ni nacyo cyatumye abwira abagaragara, ababwira ati nimusigara ahangaha njyewe n'umuhungu wanjye, mu kanya turaba tubagarutseho. Yari yamaze kuvumbura Imana ko imugerageje. Kubera iki? Mu magambo Imana yari yarabwiye Aburahamu, yari yamubwiye ngo Aburahamu, ntabwo ari umunyadamasiko uzaragwa ibintu byawe, ahubwo ku rukiryi rwawe ni uzagira gute uzabiragwa. Rero kuba yarazi neza ikimana yavuze kuri Isaka arishuwa neza, byatumye amujyana avumbura Imana ko Imana imugerageje. Bituma avuga ati yo, reka numvira Imana ngende. Arangije arahaguruka aragenda, ariko agenda avuga ngo nubwo mujyanye ndabizi neza ko Imana iraza kumungarurira. Nimusoma mu Heburayo ngo yajyaga yizera ko Imana ibasha kuvana no mwivu, mwivu ry'ibitambo ishobora kongera kumukuriramo Isaka ikamumugarurira. Yesu ashimwe cyane. Ngo bituma Aburahamu amutanga nta kindi kintu agize gute arebyeho. Yesu ashimwe cyane. Ikindi cya kane nshaka kubabwira kandi munyumve neza gitangaje,
namenye Aburahamu yarazi gushyira mu bikorwa iby'Imana imubwiye adasabye ubufasha undi muntu Imana itabibwiye. Aka kantu kansekeje maze kukamenya mu nkurikire. Murumva Aburahamu yahagurukanye n'abagaragu be kugira ngo babatwaze imitwaro inkwi nibyo bari gukoresha bubaka igitambo. Ariko mu rugendo bageze ahantu Aburahamu aravuga ataba abantu naga Imana yavuganye nabo. Nta nubwo ibintu ngiye mu babizi nshobora kugerayo nafata Isaka ntangiye kumuboha ngiye kumushyira ku gitambo. Bakavata umusaza ashaje nabi ashobora kuba yakunze Imana akagira nivangirwa mu bintu rero Aburahamu yarazi neza ko Imana itavuganye nabo. Hari gihe bari kugerayo bagahinduka imbogamizi yajya gufata Isaka agiye kumutamba bagahita nabo bamumwaka akavuga ati musaza turabona uvangiwe turabona ukuze uravangiwe none uticiye umwana ukamugirira nabi. Bituma rero basiga mu nzira kugira ngo ashyire mu bikorwa icy'Imana imubwiye nkurikire. Yafashe ab'Imana itavuganye nabo abasiga mu nzira akomezanya n'uwo Imana yavuzeho ndetse nawe ubwe Imana yavuganye nawe. Aleluya, aya magambo ni meza bene data. Mu yindi mvugo hari igihe Imana itubwira ikintu ikadusaba ibintu runaka tukitwaza abantu Imana itavuganye nabo akenshi bazaduhindukira imbogamizi zituma tudashyira mu bikorwa neza iby'Imana yagize gute yatubwiye. Sinzi niba mubyumva neza, ndashaka kubaha urugero kugira ngo mubyumve neza. Tuvuge wende Imana irakubwiye ngo mwana wanje ni urugero ngiye kubaha va mu kazi kandi ko kumvishe kandi Imana ivuganye nawe neza va mu kazi ujye wenda mu murimo wanje nzagukoresha gutya na gutya. Hari abantu Imana yagiye ibibwira cyangwa va mu nzu yawe ujye muri ubuzima nzagukoresha ibi n'ibi n'ibi. Va muri ibinga hari abakozi b'Imana Imana yagiye ibwira ikavuga va mu gihugu cyawe cyane cyane abamisiyoneri kamubwira va mu gihugu cyawe ujye muri kino gihugu urisha ibintu byose nzagukoresha y'umurimo. Biragoye cyane ko wabibwira bene wanyu Imana itavuganye nabo. Biragoye cyane hari ubuzima ufatira icyemezo nta muntu n'umwe ubwiye nyuma yaho Imana ikazatanga ibisobanuro by'icyemezo wafashe. Kubera iki? Ahanga nuramukubabwiye ikintu cyambere bazakubwira ko wavangiwe. Kandi ndabibutsa yuko uko turushaho kugenda tubana n'Imana iyo umuntu agenda atakaza kubana n'Imana mu buryo bukomeye akabana n'abantu ivuga butumwa ryabo reka ryita ripfuye riramufata. Niba kubwira yuko wavangiwe nawe hari igihe uzabigenzura ugasanga wavangiwe kubera ko hari igihe ubushake bw'iby'Imana ikubwira usanga nta muntu n'umwe yigeze ibibwira. Nimusoma Bibiliya yose mukagera kuri Aburahamu muzasanga iki kintu Imana arisabye Aburahamu nta wundi muntu yigeze igisaba. Nta wundi muntu Imana yigeze igisaba muri Bibiliya ngo isabe ngo ivuge ngo wenda Loti cyangwa se isabe ivuge ngo wenda reka mpere kuri Adamu sogokuruza wacu watubanjirije ngimubwire ngo ndashaka umwana wawe uyu n'uyu n'uyu. Oya, ntawe Imana yigeze ibisaba. Murumva cyari ikintu gishya kukibwira abantu na bene wabo niyasubira iwabo mu gihugu cyabo akababwira ati Imana yansabye umwana wanjye nabyaye kuko bashobora kuba barumvisha inkuru yuko yabyaye bari kumubwira baturapfuye ahubwo uravangiye wowe urashaje ushaje nabi dore ukushaje dore ukutaye umutwe. Ariko Aburahamu yari afite ubwenge bwo kubasha kumenya kujya gushyira mu bikorwa icy'Imana imusabye asize abantu bose Imana itavuganye nabo. Niyo mpamvu asize umugore we atajyanye nawe asize abagaragu be mu nzira ajyana n'uwo Imana yavuzeho ndetse nawubwo Imana yabibwiye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Ikindi gikomeye cya gatanu ari nacyo kigora abantu, Aburahamu yari umunyakwizera ntago yari umunyabwoba. Natangaye izi nkuru maze kuzimenya. Aburahamu yagiraga kwizera gukomeye. Hari ibintu bitatu narebye kuri Aburahamu bishobora kuba yaratekereje kubera kwizera gukomeye. Ikintu cya mbere, ashobora kuba yaravuze ngo niba ari Imana ibimbwiye koko, akurikije amasezerano y'iby'Imana yari yaravuze kuri Isaka, ndabizi ko Imana ibasha kumungarurira nkuzutse. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kubera kwizera yaravuze ngo birashoboka yuko Imana hari icyo ishaka gukoresha Isaka, kandi umusaruro Imana
iri bubyazemo Isaka ushobora kuzaba inyungu yanjye mu gihe kizaza. Bimutera rero kwemera kumvira ubushake bw'Imana nubwo bwari bukomeye. Icya gatatu, kwizera kwa Aburahamu kwatumye amufata amujyana nta wundi muntu yifashishije. Kandi mbibutse ko Isaka yari atangiye kumu agasore gato gato, ari ikibazo mbabaza ko Aburahamu yarashaje kumwifasha akamuzirika akamushyira ku gitambo akamutera inkota uragira ngo byari byoroshye, ariko kwizera kwamumazemo ubwoba bumubwira ngo Imana ivuganye nanjye ko muha Isaka, iraza no kumbashisha ko Isaka byemera guhinduka igitambo kandi nanjye nkamufata narangiza nkazamura inkota nkayimutera. Kandi bene da ibi bintu byarabaye, Aburahamu yamugejejeyo Imana iraceceka, niyamubwira ngo garukirizaho namaze kubona yuko wabaye determined. Reka babwire ikintu gikomeye, iyi Imana igusabye ikintu ibishaka yuko utavangamo ibindi bintu, nta nyongera, nta additives, oya, nta zindi nyongera Imana ikenera mu bintu Imana yagusabye. Nibikubwira ngo genda werekeze iburasirazuba, ni iburasirazuba wijya guca iburengerazuba ngo uzakate ujye iburasirazuba, nuci uburengerazuba ugakata ukajya iburasirazuba mu by'ukuri wayumviye ariko wabyishe. Nibikubwiye ngo caha uhita ukomeza n'iburasirazuba, caho ngaho ukomeze n'iburasirazuba. Aburahamu rero ageze ku musozi wa Moriya, ijambo ry'Imana niko rivuga, kubera kwizera n'imbaraga zo kwizera no gushirika ubwoba, afata Isaka amuzamura hejuru yaho batambiraga, arangije bibiri ijambo ry'Imana avuga ngo aramuzirika amaze kumuboha ngazamura inkota. Naratangaye bene da, Imana ngo iranezerwa iramuhamagara iramubwira ngo mbonye yuko unyubaha, irangije amubwira ngo reka umwana wawe, irangije imwereka ihene yari yafashwe. Bibiliya iravuga ngo aragenda arayizana ayitambira kuri cya gitambo abohora Isaka, amaze kubohora Isaka hepfo ni mwasoma ngo nuko Imana imuhereza umugisha ukomeye. Niho Imana yamuhaye umugisha w'umwihariko abantu benshi. Reka mabwire ikintu gikomeye mudashobora kuzasaba ngo muwuhabwe, kuko Imana yawuvanye mu biko bwawo yarabutanze, uwo guhinduka sekuruza w'abizera. Nta wundi muntu uzawusaba ngo awuhabwe. Wahawe umuntu umwe witwa Aburahamu washoboye kumvira Imana ku mwana we Isaka w'ikinege yakundaga. Bene data muri Kristo Yesu, biradusaba kumvira Imana niba dushaka kuyinezeza. Reka mabwire ikintu gikomeye, abantu benshi bagiraho ivangirwa nasomye muri Bibiliya. Nkuko twabisomye mu nkuru za Sawuli, muzasanga Sawuli Imana imuhamagariye kujya kurimbura Abamaleki, mu by'ukuri yarayumviye, yaragiye, yafashe ingabo aragenda, ariko hageze aterwa n'ikintu cyitwa ubwoba. Abo bari kumwe ngo batangira gufata intama zibyibushye, bafata abakobwa beza, barangije ngo bafata n'umwami waho witwa Agagi ngo barabarokora, barokora inyamibwa nziza. Ariko ngo Sawuli cyatumye atabarimbura bose ngo bamare ni ubwoba bw'abantu bari bari kumwe. Bari abantu b'abanyerari, bari abantu bakeneye ibintu, bari abantu bakeneye iminyago ngo barabirokora, ndetse ngo bitera Sawuli ubwoba. Ariko ndashaka kubibutsa yuko Aburahamu we agiye gutamba Isaka, kubera kwizera yari afite Imana yamubashije gufata Isaka, arangije kumufata aranamuboha, arangije amushyira ku rutambiro kandi azamura inkota Imana imubuza yari agiye gukora umurimo agomba gukora. Ariko Sawuli we mwumve agezeyo yatewe n'ubwoba, mu by'ukuri kugenda yumviye Imana, ariko ageze mu gushyira mu bikorwa icy'Imana imusaba ngo aterwa n'ubwoba. Arukora intama nziza, inyamibwa, arukora abakobwa, arukora n'umwami Agagi. Samweli aho yarari Imana iramusanga iramubwira ngo Sawuli yakoze icyo namubwiye, mu by'ukuri yagiye. Ariko agezeyo akenshi niho dupfira, akenshi hari igihe Imana ivugana natwe tugatera intambwe yo gusa naho tuyumviye. Ariko gushyira mu bikorwa iby'Imana idusaba ugasanga twashyize utundi tuntu twacu, icyo ni additives mu cyongereza, hari utundi twinyongera twagiye twongeramo. Oya, niba Imana igusabye rimwe ni rimwe, niba Imana igusabye kabiri ni kabiri, wishaka kuzanamo na gatatu, oya,
Niba Imana igusabye gatanu ni gatanu ishaka kuzanamo na gatandatu akenshi rero twebwe niko tubikora umuntu agashaka kuzanamo ubwenge akavuga ngo mana none se sinabigira gutya ugahita ufata n'umwanzuro ukavuga uti mana n'ukuri nawe urabizi ko ariko nabigenza reka mbabwire ikintu gikomeye cyantunguye nagiye ntekereza rimwe na rimwe mu rwego rwo gutanga hari igihe Imana igusaba nk'ibihumbi bitanu wari wifitiye ku mufuka ukabona nk'umuntu w'umushonji kumva nk'umwuka w'Imana aragusanze arakubwira ati Jean Paul cyangwa runaka cyangwa Louise cyangwa Margarita cyangwa Pascal cyangwa Karine cyangwa wowe runaka ugasangira kubwiye ngo ibyo bihumbi bitanu bimuhe akavuga ati ariko Mana urabizi ko nanjye ndi butege namuhaho bitatu bibiri nanjye ariko nkabisigarana nkaza gutega Mana ukumva ntajwi wumva nyine umwuka wera yakwihoreye kuko ubushake bw'Imana bwari bitanu kandi burya Imana ifite ikishaka kwibyazamo kuko ku Mana Imana igira urugero rwayo ruba rwuzuye nibikubwiye bitanu ni rwo rugero rwayo rwuzuye iyo ushatse gukora bitatu uba wabanye n'ubushake bw'Imana rimwe na rimwe ugasanga utanze bya bitatu bibiri ukabisigarana nyuma yaho Imana yaza kukuganiriza ikakubwira ngo ntiwanyumviye ugasanga abantu benshi baravunika bagira n'ingorane zo kumara igihe kinini n'ubwo kurara amajoro ariko kubera ko batashyize mu bikorwa neza munyumve neza batashyize mu bikorwa neza iki Imana ibasaba ugasanga Imana yababaze nk'abantu batumva Imana kandi bavunitse bafite ibyo bakoze kubera iki urugero Imana yashakaga si rwo rugero bagize gute bagejejeho Sauli ntabwo yazize yuko atumva Imana ngo agende yazize ko atashyize mu bikorwa iby'Imana igize gute yamubwiye agarutse agarukana intama agarukana n'ibindi bitandukanye asanga Samweli yabimenye izo nkuru yazimenye bahuye aramusuhuza akimusuhuza aramubwira ngo umurimo wagenze neza ariko amubwiye ayo makuru Samweli aramubwira ngo no uko gutamatama numva nuko iki ese Imana ntiyakubwiye ngo urimbure kuva ku mutoya umukuru inka intama ntiyakubwiye ngo urimbure utababariye ariko bibiliya ijambo ry'Imana rigaragaza ko Samweli amubwira amagambo akomeye aramubwira ngo Imana ntabwo yishimira ibitambo kuruta uwuyumvi bene ndagira ngo babwire muri uyu munsi Imana inezezwa no kubona tuyumvira kandi tukayumvira ku rugero rwacu atari ku rugero rwacu aya magambo muyumve neza uyu munsi muyazirikane ndashaka ko munayazirikana Imana ishaka ko tuyumvira ku rugero rwayo atari ku rugero rwacu ko hari igihe Imana itubwira ibintu tukabishyira ku rugero rwacu iki Imana ikubwiye ni ku rugero rwayo irashaka rero ko tuyumvira dushyira mu bikorwa ibyidusaba ku rugero rwayo atari ku rugero rwacu Imana itubashishe kandi Imana itugirire neza mu izina rya Yesu ndagira ngo dusoza uyu munsi ngira amagambo mbabwira nimusoma inkuru za Yesu mugasoma ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Matayo Mariko na Luka na Yohana harimo inkuru za Yesu ndende ndetse no muhanuzi bwa Yesaya muzasanga hari umurimo Imana yasabye Yesu ko akora wo gucungura itorero murawuzi mwese kandi yagombaga guca he ku musaraba akamena amaraso hari uburyo bwinshi Yesu yagomba kumena amaraso biranashoboka yuko yagomba kubwira intumwa akayibwira ati tobora hano ndi umuntu amaraso akameneka ariko ayimana yashakaga yashako Yesu aca ku musaraba kugira ngo rero tubashe tuvuge ngo twumviye Imana tugomba kumvira Imana ku rugero rwayo ntabwo twumvira Imana ku rugero rwacu ibi bintu mubyumve kandi mubizirikana uyu munsi rero Yesu yaciye inzira Imana yavuze tereke nkuko imeze ajya ku musaraba baramubamba arangije kumubamba bamucira amacandwe bamucumita icumu mu rubavu barangije arapfa arahambwa arazuka iyo niyo nzira Imana ishaka ko duca niba Imana ikubwiye ikintu irashaka kuyumvira ku rugero rwayo ayo magambo nakunze kuyasubiramo cyane kuko agora abantu benshi atari ku rugero rwawe akenshi usanga nyine twabishyize mu bikorwa ku rugero rwacu ariko atari ku rugero rw'iki ku rugero rw'Imana soza rero ndashaka kubabwira ngo mu bintu byatuma tunezeza Imana
biradusaba ko tuyumvira muri byose. Imana ibampere umugisha, Imana ibagirire neza uyu munsi, kandi muhabwe umugisha n'Imana. Ndagira ngo dusenge. Mana turagushimiye cyane mu izina rya Yesu. Uyu munsi urashaka ko tukumvira ku rugero rwawe, atari ku rugero rwacu. Kandi tukakumvira muri byose. Uri Imana ibitubashisha. Rimwe na rimwe hari igihe twanga ubushake bwawe, kandi mu bushake bwawe nimwe harimo ibyo dushaka. Turasenze ngo utange imbaraga ku bantu badukurikiye, abantu batwumvise, kugira ngo mu byo bari gucamo ibyo uri kubasaba kubakumvire babigenderemo, ubabashisha, ubahe imbaraga, uduhe imbaraga zo kukumvira muri byose. Kwavuze ngo kugira ngo tukunezeze nuko bidusaba yuko tukumvira. Urakoze kuri Imana igiye kubitubashisha, ukaduha imbaraga muri byose mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane. Arangumuriza, arangumuriza.
inyamaboko dufite imana itabara dufite imana ikomeye dufite imana ishobora byose Ooh.